Norogera inzara se twari hafi. Ase mu gikoni nta n'ikintu kiri. Kanjye kureba icyo kurya nuko mba mu ndere hatari. Ariko se, kanjye gushaka imboga z'abatindi mayi none se. Aka ngaka ariko gashobora kariya gate. Gushimwe Mana w'utugabane ibyiza byo kuri uyu munsi. Nisaka njye gushaka n'agashagura. Reka nkabike none se ariko ntariya ni kure rwose. Ni kure. Iwawe. Dore bino byatsi se byo byise. Nakareka nkongere. No kuzamuka ahangaha dore yangitse se. Ishimwe we Mana wuzuye ibyo kurya byiza ukagaburira abatindi byose. Mana ushimwe rwose wowe watugaburiye bino biryo byiza. Ariko nta kibazo ndagera mu rugo maze mbiteke. Mana uzadutabara. Ah, ushime Mana kuko ushobora byose. Mana wakoze imirimo n'ibitangaza. Umuntu nabonaga hariya mu bisimba byanjye sinzarutegerezana ako kuko ni akeza k'abatindi yabuze icyo ajya none yagiye no kunyibira n'imishogoro ariko reka nze turabonana uyu munsi ewe nzarutegereza kuko ndakwica ewe muri aho. Ninde urimo umvugira inyuma y'urugo? Ako uri kuvuga ngo ninde uri kukuvugira inyuma y'urugo? Ibyo bintu wankoreye ntabwo ubizi. Njyewe nagukoreye ibiki? Ibitoki byanjye warabimaze none wagiye no mu bishyimbo byanjye n'amababi utangiye kuyarya. Njyewe nzawutegeza rujya kundega, njyewe nzategeza ntegeza ko Imana ntabana ngakira nushaka ujye kundega Ni akeza kazaba ku batindi. Ahubwo njyewe uri kubona njyewe urimo unantindira. Gira vuba Aho ndakuzanira utuzi itunganize agafungo kanjye Imana mpaye kuri uyu Umunsi ubundi Hajye. bino bintu ubundi ubijya gute? Wikoraho. Reba ukuntu bimeze. Umva uyu ni umuceri Imana yanteganyirije. Nese ubundi reka nkubaze. Aka ni akarisho kacu ariko bita akajumba kazamura abana bari mu binani. Ako noneho abatindi baragwira. Iyi ni isabune nzajya nkarabisha maze kurya kugira ngo ntazajya njya za mikorobi n'izindi ndwara zishobora kunyangiriza ubuzima. Nubwo usanga inzara yarangije uzasanga igihe kimwe mfite inda ingana icyo. So iriya ipantaro nambaye yabaye gutyo. Nzarutegereza nzakira nambaye n'ikoti na karuvati. Ahubwo genda wowe wararutanze ariko se genda kuzanira amazi. Reka manze nakubwira ijambo rimwe. Ubundi wabuze na bitatu byo kuguramo inyama. Genda nishakire n'umuceri warawubuze se. Tuzi nitekere ibyo kurya. Nta cyiza kiba ku batindi.